Ririya duka ni iryanjye. Ya ndamuru baranze. Ubwo bishatse kuvuga ko ririya duka ryose ringana kuriya ryose ari Ni iryawe? iryanjye, ni uhagarariye abacuruzi hano muri kariya gasantere. Urabona nambaye nkawe utazanyinisha njye ngo iki? Mbwira. Gabanya amagambo, urashaka iki hano? Njyewe nshaka mukecuru mu masuwari. Ariko noneho ndumiwe. None se reka nkubaze, ibintu byo kuza ahangaha witakishwa umuntu w'umugabo urimo uranarira ngo uri hajya ngo uri bofure. Genda cyangwa nguhereke. Ase mama, ko ndamukiye? Waramutse neza mwana we. Ese ko ndeba wiruka cyane? Ngiye mu kazi, ngiye mu kazi rwose. Ubu ndamukiye nawe rwose muri iki gitondo, se ubu urajya hehe koko? Ndajya hehe? Naje kureba ko mwaramutse. Rega maje no kubaha umugisha wa kibyeyi mwana wanjye. Ase mu gitondo na nimugoroba nasangahe byose ukaza uraza. Mba ngira ngo ndebe ko muri amahoro, mba numva nkeneye kubona ko mufite umutekano, ari amahoro. Jya ushyiramo na ka pause. Ngiye mu kazi. Nyine ugiye mu kazi, nanjye ndagiye. Ese amakuru ya cyane wa mugore wawe? Ako mama, ubu umugore wanjye niwe wita ishyano koko? Ariko se umugore wawe, mwana wanjye, ko yakunaniye, ishyano uribitsemo Ase iki? mama, none se kari uwanjye? Reka none se ubu ngubu ni uwanjye, none se ni uwawe? None se ni wowe, ni uwawe, akumariye iki? Uragira ngo umwana wanjye uzishore ku muhanda? Umva ngewe rero, Ujye reka kuri ya minzani umva ya mama, Bobo, ngewe numva, eh? ntega amatwi unyumve, Eh. ngenda kwiyamye, ibyanjye n'urugo rwanjye ntabwo bikureba. Mfite umugore nashatse, namuzanye, niyo yarananiye n'igihe bireba, ntabwo ari wowe. Oya. Ntacyo bindebaho se? Oya. Ngewe- Ugeze aho kunyiyama kumbwira ngo uranyemye? None se Narakubyaye. urandegera umugore wanjye wowe? Ubundi ubwirwa n'ikibazo ugirana n'umugore wanjye? Baramubwire mwana Mama we. winsenye rwose, ndakwiyamye ahubwo. Umva mama, ngere uru rugo rwose. Ah. Wikomeza gushaka kunsenyera, wikomeza rwose iyo mihigo ufite yo gushaka gusenyera abana bawe ntabwo ariyo ngiye kandi ngiye Nta migomba ngira ngo mwubake mutuje bana banjye, ubuzima bukomeze. None se Ariko wubaka undegera? Ariko ubwo Umbwira umugore ngo utabishaka. ni ishyano, ni impambare, dore Umva rwose nkubwire. none aciye aha Ese nkubwire. araciriye. Ubwo se mama, ubwo Nyine ibyo umva bintu koko nkubwire. urabona uzabivamo? Umva nkubwire, ko gukereza mu kazi nanjye mfite akazi, sibyo? Ubwo ukeneye kugumana nawe ukabitunga uko biri, ubu uragumane nabyo. Nurangiza bya bindi watindikiye, wongere utambuke ujye hariya kuri wa muhanda, naho uzahakurura ibindi. Nimara kwivanga bikangana bitya, bizakuyobera. Mama, njyewe ntabwo Enda akazi keza, akazi keza, nanjye nagiye. Hariya nahabaruye, hano harabarura neza, niyo nari ngezeho. Niyo nari ngezeho. Oh, witwa nde? Yitwa nde se? Amazina yanjye birakureba? Yego ko mukobwa wampaye, wambwiye amazina yawe. Nakubwiye ngo iby'amazina yanjye ntabwo Njyewe ubundi nkora muri WASAC na REG, nkora ibintu bijyanye na resekiti Ni sekirite. None se njyewe mbonyemo amazi n'umuriro? Ko mbonye ko ubu njyewe uko bimeze kose ubu ngubu tuvugana waba ufite amazi n'umuriro, ntabyo ufite mu rugo? Ehe, mbwira niba ntabyo ufite, mbwira izina rya vava winini. Ubwo n'ubundi ugomba kuyatanga erega. Iby'amazina yanjye ntabwo bikureba. Alo. Nari ngeze hahandi kwa rwa rugo wa mugabo umeze nk'akabenzi, uteye nk'akabenzi. Kandi ndakwereka ye nukomeze kumenyera. Akoze umumoye iki, umumoye iki? Mwoye iki? Si cyo mwoye ntabwo. Umumoye iki koko? Ubwo nari ngiye kukubarura kugira ngo ibintu byose by'amazi n'umuriro bikuve, umumoye iki? Okay. Urabona igihe wahereye njya kwigendera ukanyitambika, nta soni? Umumoye iki, umumoye iki? Ngiye ko nari ngiye kukubarura kugira ngo ibintu byose by'amadeni bikureho bikuveho. Amadeni se ndakubwiye ko ndimo amadeni? Ntacyo. Wagiye ureka se kubangamira abantu bose muhuye mu Sawa, muhanda? sawa. Ubwo ngubwo ngiye kukwandikaho n'ibideni byinshi, wanjyegerawe y'amatwi mabi. Andika, andika, Njya guhita byanditse. nkwandika. Nshaka nandika na Nyirakimonyo. Wagicucu. Andika, andika. Nyirakimonyo Wandike turimo amadeni 300,000. Nikuzimu handika. Mwese ubwo wanze kumbwira amazina yawe ngo nkwandike. Amazina se amazina. Uri mama, uri papa, umbaza amazina yawe. Nakwereka. What? Ubonyemo indaya njyewe. Katubiganire. N'undi munsi ntuzanyobereho, ntuzongere kunyinisha. Katubiganire. Urumva nyine ukuntu bimeze. Aro, menyesha wanamamagaye. Aro. Ndi ku muhanda. Oya ndahanyura ndabikuzanira. Reka nze nari ndi ku muhanda. Ntugira ngo ni uko nari nihanganye. Ubone suwari mbwira. Ibyo urushye byibagirwe mbwira. Uziranye na suwari. Hajya yashyuwane. Nari nibagiwe. Hajya ngo zuzuye 100. Urushyi nkubise aka kanya urabyibagiwe. Ese aho kuki wambangamiraga nagombaga kuguha. Nakubangamiraga se njye nari murihe nawe. Ariko ibyo bireke nyine mbwira uziranye na Reka suwari. nikomereze nibarurire we. Ntago nje Nyine urakomeza ubarura ariko mbwira uziranye na suwari. Washinze we. Sereka kuntuka. Nje kunkubise. Suwani koko muraziranye. Ituye suwani njyewe njyangira gutya na gutya. Ndavuga ibintu mbega Imana. Urumva n'ubundi Imana ikugire neza, n'ubundi uhura uri neza. Urajya ndakubeshya. Ubwo sawa yaba madamu wawe. Ariko nawe uri keza. Iby'ubwiza bwanjye se birakureba. Urumva ubu ibintu byose by'amadeni mbigukure ariko. Oya gabanya nyine, gabanya ibyo ngibyo uri kwigira umbwira. Uziranye na suwani? Suwani muraziranye? Mbega suwani ni inshuti yanjye. Inshuti yawe? Ni inshuti yanjye. Ahubwo se ni he namukura ko muri iyi minsi namubuze? Nguki? Uramubuze? Naramubuze. Kangohe nimero ye. Kangohe nimero ye ariko buriya agahinda unteye. Oya. Ariko reka nkubwize ukuri. Nanjye Njye ruriya rushyi unkubise. Hari igihe twazahurira ahantu fresh katikati hano kuko hano niho ntuye. Nkaguhoma nkagushimangira. Ubwo wankubitira 0. Andika 078. Telefone nyine urebye nayitaye mu rugo. Gusa umuntu ungana nawe nta telefone agira. Ndayigira ariko nayitaye mu rugo. Shaka aho yandika. Katurebe. Mezi kayo nyine nandike. Ushaka kumukoresha. Suwani ni inshuti yanjye. Suwani ni inshuti yawe. Urabizi nanjye uko namubuze nabuze aho yagiye. Ushaka kumbwira ahari ibindi ukabigabanya. Mwabigabanya. Ariko wabibonye ko nambaye neza. Wabibonye na hano ntago wacitse. Wabibonye? Urumva ikote wapi? Urumva inkweto urumva nubwo yacitse. Wabibonye? Ako nake. Ndikugenda ngenda nkorera amafaranga nzagenda ngiye nyikoreshe ni Kigali. Rero nimara kuyikoresha fresh garuke noneho meze fresh. Ako se wagabanya ibyo byose urimo ukambwira cyangwa ukabikora? Kukubwira se nuko mukeneye ntago nakabaye n'umwanya nawe. Izikahi ikaramu mbwira se vuba. 078 650. Vuga neza ariko ibyo ngibyo uri kwigira ni ibiki by'uburakari bishyira ku ruhande. 350. 10. Ese uri kuzikura mu birere wambwiye? Usanzwe uzizi cyangwa ntazuzi? Ndasizi jewe. Oh. Ngambwira. 15. Kandi ntumbeshye. Oya. Jewe. Subiza ikayi yanjye. Nose zana mbanze nandike nimero zirangiye. Nise ni wazirangije. Harabura imibare ibiri. 15. 15 nayanditse. 65 3 5 6 5 15. Izo nimero ntago zuzuye. Ibyo kurakara bigabanye. Ikiruka ibyawe. Urakoze. Narakoze. Utubuno wagira ngo ni intebe babajije burundu. Birakureba se. Maguru wagira ngo ni ay'ibihore. Ariko buretse njyewe nuko uyu munsi hari kuwa gatanu, urumva? Nuko hari kuwa gatanu. Ubundi njyewe ubundi nuko ibintu byo kujya ndongora abana nabiretse. Urumva? Njyewe nari kugusokera mu muhanda byose bikagira inzira. Ariko kiramvutuye. Ibintu byo gutura nabiretse ko atari ibintu byanjye n'ubundi. Ariko nzaziguha. Ntabwo kizi ko nyituburiye. Ariko iyo ndi kubarura njyewe, iyo ndi kugenda mbarura mu muhanda, abantu bose baba bagira ngo ntago mbibamo. Ndaje ngende nkurege kuri mukuru wacu. Urebe nagukorera. Bibo. Reka nta nubwo nakwirirwa mpaca. Ugira ngo ibi byuma n'iwacu ntibibayo. Jye nitwa Shida kuswe. Ni Shida. Abaturanyi. Shida uje. Amahoro se. Unyegera cyane. Ni amahoro. Undi ugira ngo iwacu tugikigese. Hapi hari n'igihe turya nka saa 8. Saa 8? Ubu twebwe turiye kare. Mwari muri aho? Turi aho turashima kuko iyo turi aho se ntubona ko ndimo ndya nawe kurya. None se? Uranyegera cyane ugatuma nirira. Wewe se ubwo nyine ubwo tugize ukagira ngira ariko ubwo uza ari inzara nk'iyo ngiyo wajya. Njye nta nzara mfite. Wajya ngo iwanyu ntimurya. Ngo ese wampa pe ntago wampa. Buriya njye nshaka no kuba umusitari. Njye umusitari nta uranzi. No njye ninjye ushaka kuzakina filime igaca ibintu i Kigali. Njyewe reba wenda nk'urugero njye nk'ingofero yanjye. Sibyo? Ko bavuga ko abantu barenze. Ingofero narayitigise. Nkagwemereka. Nuko se nuko washakaga ngo nkuropoze se? Nkuropozeho ngo wumve. Bandopoza. Reka si nkuropoje rwose nimba ushaka ko nkuropoza ntabyo. Ubwo se urashonje? Oya ntabwo ari cyane. Ngusonesheho gatonya wumve cyangwa njye kukuzanira akahe gapura. Buriya kanjye gapura nubwo kataba gagize ko ariko ubwo urumva. Ariko ndumva iki si byo urashonda se? Birunde gutya. Urumva byari byagize. None se uyu unyigisha kurya iwanjye urantamika se cyangwa nditamika? Ntabwo nkosheje ariko. Urakosheje no gukoraho kuno birahanirwa. Iwanyu ntimuteka? None kuki ushaka kundira ibiryo nuko? Ibiryo byanyu ni nk'iby'iwacu. None aha byumva. Genda nkuzanire. Nimba ubishaka reka njye kukuropoza nawe nkuzanire rwose. Ntiwumva? Biremewe. Biremewe. Ngiye kubirya sinariye bikeya nibyo kwa Suwani ndabirya. Ariko inda zimeze nk'iz'abaturanyi. Ariko si ibyo birakureba hari uwakubwira ngo ibyo uvuga bitakureba. Ndabiriye ariko ndabirya kansasaka. Nakuzaniye. Usanze nawe ndimo mvuga ni hari umukobwa dufitanye gahunda. Kandi buriya ryoherwa. Icara. Icara ngo amakuru. Amakuru neza nya. Arakaza neza. Reka nkuremo ingofero njye. Wewe ushaka kuyiguma? Njye ni foke nayo nene. Shwi. Iyo ndi wanyuze nuko mu bugeni. Oya ariko njye. Oya ryoherwa nta. Yampaye inka rero. Uzi ko n'umuntu wamumira. Oya ibyo byama. Uzajya ngo ujye urakaye cyangwa wagombaga gusa. Nta nzara afite rero. Wagira ngo aheruka kujya akivuka. Imbi wanyu mutarya simbizi. Barahi iyo nda yawe ni impingirwa si impahirwa pe. Ubwo umuntu yazajya apfa ku isoko yazanye ikiro ukakimungamunga uko. Ese iwanyu muvuka muri bangahe? Oya, tujye tubwizanya ukuri. Ese wazanye umugore ra? Ko nduzi umugore azajya asiga rimwe kabiri arabutse pe. Umugore azajya ashyira ku isahani, ashyira ku isahani asanga arariye, arabutse. Sha, inda yawe ni impingirwa si impahirwa, uzaba ubireba. Ariko kabishywe utabanye n'umugore wamurira, atema rimwe, niko atema rimwe rwandiko rw'Imana. Aha nanjye wasanganye igiparato cyuzuye ndacyagifite, naho rimwe kabiri gatatu yababa wi mwongere sera. Ntanazi no kuvuga nimba ashaka ko bamwongera, ntabitse niko hoho. Umugore wawe rwose yambaye cyu. Ya pa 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 pa. Nari ndi ku kazi. Reba. Nagashoje. Urakashoje. Ongera usubiremo. Oya, ngiye usubiremo amagambo yose wavugaga. Urabona nyine. Ari kugira umunwa. Uyu nguyu ni nyirabusobanuro. Nukuri. Yo, nta kintu naguhisha. Yo nemeye no kukugeza mu rugo, nkakwereka mu rugo rwawe ruzaba urwanjye nawe n'urwanjye nawe. Umeze ute se? Niko ni kare winjira rwose. Ni kare. Ya pa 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 pa. Nari ndi ku kazi. Reba. Nagashoje. Urakashoje. Ongera usubiremo. Oya, ngiye usubiremo amagambo yose wavugaga. Yuko njye nkukijije umusaraba w'ibiryo byawe utangiye kuntuka.